Nimusaze ko mwabikora ibi barabura kutubwira amakuru, ahubwo byajyara hehe, birahoberana nk'ibikecuru. Ajya wabyariye icyo cyo yavuye ngo cyariye. Urahoberana utariye. Uyu munsi uje utubwira ngo ntabwo wariye, urabona. Ahubwo ninde ugutu? Njyewe nakoze We, amakosa yose urabura 8, nkajya nyerera nkikubita hasi. Nese amakosa? Nubwo nta na rimwe nashoboye, ariko nanjye mfite icyo Aya, nshoboye. oh. Ushoboye iki? Ikintu kijyanye n'inda murandwa. Hey, kuvumba se twe tuzayoberwa? Okay, ntabwo muzahayoberwa. Ntaho tuzayoberwa. Murahazi Njyewe, neza. ukubita Kamba umukarangwe. Kambabwire, ntabwo Ubu se, nigeze mbabwira aho ibiri zuru ariho. ryanjye uratekereza ritamenya aho bakaranze? Kambaye nkubwira, sinababwira aho ariho n'ubu bakaranze. Ntabwo nababwira aho ariho haciye n'8, wowe urazunguka nzajya menya sha. N'8 se. Tugende hapo, tugendere bose Yene. Ese kamanu ko watubwiye igihe bizabera, utatubwiye n'ahari? Aho ariho. Ubwo rero mwawe mama mumvuka muzi ko njyewe Ase ntawe mwana urakara wanjye, nabi. wajya ushyiramo n'ibintu by'impuhwe nibura umuntu uri gutaka. Akoze n'ibyo wakwiye. Ako momo ako nawe rwose. Uko cya giceri nayo mfite nyitaye. Habe nta n'iry'ubugande mfite nsaka, urabizi sinakwiba. None se? Nsaka nta n'iry'ubugande mfite nsaka rwose. Ko Wari nari wakizanye koko se? Arabeshya. Kandi wasanga ari we. Wakizana kijyana. Wasanga ari. Akizana kijyana ngo wagiye. Wasanga ari we. Ubu ninjye mubonyemo w'umujura. Ariko umuntu atabona, reba ibi ni ibiki? Mumanike amaboko mbasake. Ariko murimo gukina agafilimi. Ubu koko murebye indeshyo yanjye ukuntu ndi mugufi, ubu ninjye musanze gitwaye. Asibye mwese, nta n'umwe nizera. Ariko ubu ntiwasanga ari uyura. Njyewe muremure, njye natwara igiceri, uzabaze njye ntabwo nakwiba igiceri cy'100, njye muremure ungana gutya. Aho utakiba. Umuntu mugufi ariba. Mbese mvuzeho ko mwakibye cyangwa mvuzeho ko nyitaye mukagitoragura? Mwagiye muba inshuti nzima. Nawe ugiye Oya, gusebya ari abantu. kunyitwaza, ari kunyitwaza. Mumanike. Ariko ubu ngubu iki si cyo. Oya, udakora ku mubare w'ibanga. Buriya wasanga ugira na mugongo. Oya. Nawe ni rucebe. Ayiwe, ngushaka no kujya ku munara. Oya, njye w'insaka pe, nta giceri mba mfite. Ah, weho wowe niwe usigaye n'ibifuka, wogira n'ibifuka. Nta n'iry'ubugande mfite. Utanyiba. Ndagacika y'Imana, ntabwo nakwiba n'ukuri kw'Imana. Utanyiba. Urabona nta giceri mfite. Ubu ngubu abantu Ariko ngo wasatse rusake ntanga amadeni. Ariko nawe ugira amagambo. Ah, zana tuhasake. Weya, nafite igiceri cy'100, bamenya njya kugura ubunyobwa, ni ukuri kw'Imana. Igiceri icyanjye cyari gishaje icya. Oya, nicyo cyashaje ariko se. Oya, mbese bishazira rimwe. Icyanjye cyari cyanditseho n'100, reka Oya. turebe. Oya, ko Reka- 100 nyanjye Do, cyari iki si cy'100. Do. Do. Si umujura. Handitseho n'100. Do. Handitseho n'100. Do, reba, do do ni 100. Iyi do. Nk'uko nabivuze, mumurebe do. Ndi Ngo ni kumureba. inshuti zacu da. Uyu ni inshuti Ntabwo yacu. numva mwanyihaye Kagame natubujije kurangara. Kurangara se noneho ugatwara igiceri cy'umuntu? Natoraguye, ntabwo byibase. nibye. Niba se ari ikibuno ko mukinyatse ko mukinyatse. 100 ubu ryari Uzi kukumara impamvu iki? Niba ko tukwatse se? ntabwo ko murinyatse. Nta nubwo tuzajya tugendana rwose. We no kuvumba bagukuremo. Bagukuremo. Mbaho. Ese mba kugitwara simba nagiye. Ako namwe namugakomeza ibintu tatujokinga nk'abantu b'abagabo. Mama umva. Abantu Mama, b'abagabo ku 100 ryanjye. Mama umva. Ibi nararikobokeye, nararikobokeye. Nawe nyumve. Amabido 5 Ntabwo se Eh, kwa Mukaroza. iyi. mujye Ntabwo tuba turi munyangana ariko. kumwe. Ehe, Mukaroza ugiyeyo nta n'100 yagukubita nk'uko ntabwo bizi. Ngo ndagatwika. Ubu nangaje cyo koze. Cyokoza ngo uzakizwa, ubwo uzakizwa. Ngo ngaragatwika biriya Imana niko yatangiye arahira. Do. Imana Iwabo ikibazo nuko iwabo ejo muyishyira mu bundi bintu nyina yari ari itabashyigikiye. gushima Imana, yari ari gushima Imana. Cyokoza Ngayibaze. mama wawe ni umurokore muzima, naho Kandi wowe- noneho igitangaje, iwabo ngo bamujyana gusenga. Saba muri korali. Ih, Ngo azakizwa. Ahubwo se Ubu ngubu koko baragufatira, wasanga na cya giceri cy'iwabo ari we. Tuzi uko nyina yari atangiye kudukarana ngo ngabuze igiceri twari duhari. Ndaza kubibwira Ntubyibuka? Murangore, ndaza kubibwira mama. Ndabyumvishe, murakoze, murakoze we. Ni murumuna Wibye wawe. n'igiceri. Ni murumuna wawe. Ni ukuri rwose. Baba we. Ibiki? Akira. Urakimuhaye. Ntagifata ariko kizana nuza njya kukishyura mama. Ashi nakura aho ngaho. Nawe urashyanuka, Ntuzajya uba uri mu bantu ufite ikibazo, uzajya uvuga ikibazo cyorewe. Cyane rwose. Ubu se ntabwo umuntu yagufasha? N'undi munsi uzajye rwose tubwira tugufashe yuko wari ugikeneye. Iyo uvuga ntabwo umuntu ari kukiguha ku neza atavuze ngo Na 5 yabimuha ariko ni nacyo. Umuntu yagufasha. N'100,000. Murakoze. N'ubundi mu Banyarwanda tugira imico ituranga. Umuco w'igihugu rero udutegeka gutabara. Cyane Niba rwose. ufite ikibazo umuntu aragutabara. Ubwo nawe ugende wigaye kandi uhindure n'imico. Cyane. Ngiye mbabwiye, mbasabye imbabazi rwose, mumbabare kubw'ibyo byanakoze. Wumva wumva. Rwose utazongera kwiba. Tutazongera bose. Abanyarwanda turabana, ariko niba usabye imbabazi byerekane. Yewe, ninongera kwiba akaboko manitse, Imana izagaca. Imana nayo irabireba.